twizere ko muri amahoro none bakunzi bacu yaba Rwanda Burundi TV ndetse na Ndeberayo TV kuko akenshi tusigaye duhuza umurongo bitewe nuko ubufatanye nicyo cyambere. Ego. Uri mu by'Afrika yazize no kudafatanya birimo. Cyane. JPierre umeze ute? Turi amahoro y'ubundi umuntu ayahumeka nta burwayi. Umuntu abameze neza cyane turi amahoro gose. Aka karengo kuva mu Ventura yakubura imirwano abantu baganza amaso. Iyo byitegereje ubona buri wese yaba ibitangazamakuru mpuzamahanga urareba ko bikareba cyane yaba ibihugu ibikomeye ibyoroheje byose biri kwiyinteresa kuri Kongo yewe n'abaturage ubwabwo batuye isi bakeneye amakuru cyane kuri Kongo. Kubera iki? Kubera ko Kongo urareba ni igihugu gishishikaje bitewe n'ubukungu cyifitemo. Noneho byakubitiraho n'igihe cyamaze ibibazo by'umutekano bivugwa ko nta mutekano hari. Urareba iyo bakoraga amaliste bagaragazaga ko Kongo ari igihugu gikenye. Nyine watekereza igihugu gifite ubwo bukungu isi yose ikanuriye noneho kikaza mu bihugu bikenye. Ibyo nabyo biri mu bituma abantu bagomeza kugihanga amaso. Noneho rero nkuko wari ubivuze ataho M23 y'uburiye intwaro urumva noneho hahise haboneka uburyo bwo kukirebamo mu buryo bw'intambara kuko ubabeshi barakirebamo ku buryo bw'intambara cyane. Ego. None kugeza amagingo ya rugamba rukomeje gute? Urugamba ubu ngubu uko rumeze rwahinduye isura bitandukanye nuko rwari rugitangira kuko ubu ngubu harimo rezuti ko hariyo Sadeke hari tubona Wazalendo mbere Wazalendo ntiyari irimo turabona FARDC yongeye imbaraga yongeye intwaro urumva urugamba mbese bahanze amaso front line mbere rugitangira harimo za diplomasi nyinshi harimo propaganda nyinshi ariko ubu ngubu haribanzwe kuri tele kuko hariho kurasana. Urumva intwaro zikomeye ziri gukoreshwa haguze intwaro zigezweho twari twumvishe bwa mbere mu karere zitari zisanzwe. Urugamba rwahinduye isura ugereranyije nuko rukitangira rwari rumeze. Buri ruhande rukora intwaro FARDC ikora intwaro M23 ikora intwaro kuko ndumva twese ko ari intwaro nyinshi hariya. Ego nukuvuga ngo FARDC yagiye ku isoko kuko mbere yari ifite ambarigo ariko ambarigo Amerika yaje kuzikuraho yemererwa kugura intwaro. Nukuvuga baguze intwaro kuri Amerika hari CH4 twabonye baguze ku Bushinwa. Hari intwaro za Sukhoi zaturutse ku Burusiya. Urumva Kongo yabonye intwaro ziturutse muri ba bantu n'ubundi bafite imbaraga bose. Amerika yabonyeho intwaro, Uburusiya babonyeho intwaro n'Ubushinwa. Urumva ba bantu bafite imbaraga n'ubundi babonyeho intwaro. Naho M23 turabizi Amerika irayiha intwaro ariko binyuze hehe muri UPDF. Kuko M23 yo ubwayo nta hantu yari ifite ikontorora handi yari gukura intwaro itazihawe n'igihugu cyayibakingaga na Amerika muri rusange niho bakuye intwaro. None izo ntwaro ziva muri Amerika zigaca muri UPDF zikayigeraho cyane rwose kuko niho hari link ishobora guhuza ko urareba bamaranye igihe kinini Bunagana kandi urumva niho hantu nyine ushobora guhita ubona Bunagana bivuze ngo ni channel ya logistique cyane rwose. Kuki Kisekedi atajyayo? Impamvu atajyayo byanga binogo urareba Bunagana iri kuri border cyane na Uganda. Urumva ashobora nko guterayo ugasanga nk'igisasu gise kigwa muri Uganda noneho urugamba rugahita rushamikirana byanga binogo aracyari diplomasi ariko urumva Kisekedi batagira uruhare mu kubona gutuma M23 ibona intwaro aho cano umuryango urakinguye buzinyura murabuzi kuki utajyayo nawe ngo hagarara. Nukuvuga byanga binoga aracyakora diplomasi y'uburyo iyo cano yafungwa ko nkuko igihe intambara y'akarere zafunguka urumva M23 ntabwo zabikibonye intwaro. Aracyari muri diplomasi yo kuba yafungura bato aho hantu niko mbibona. Iyo ntambara y'akarere izafunguka ryari zabimeze ute? Nukuvuga nde nande iyo uri kubyitegereza akarere urareba neyase ariko twabonye ko muri Kongo hajemo Sadeke kandi eyase yari hasezerewe. Urumva kuba yarasezerewe ntago yagiye yishimye kuko yarasimbujwe
urumva ni beef iri hagati ya EAC na SADC kuko ni ibihugu biri muri SADC n'ibihugu biri muri EAC. Ibihugu biri muri EAC ni ibi bishobora kuyirwana. Witegereje ni Uganda niyo ishobora kurwana kuko twabonye Tanzania, Burundi byo byarahise bijya kuri Kongo. Ariko uzengo mu bihugu 8 biri muri EAC kimwe nicyo kizagihagarariye EAC. Kimwe rwose nicyo kizaba gihagarariye EAC kuko nicyo ubona ko kiyengaza. Ibyo ngibyo birindwi bindi bisigaye bizajya hebyo. Ni ukuvuga iyo birebye twabonye ko Tanzania already iri kuri Kongo. Noneho Uganda wenda ishobora gufata ugasanga ifashe nka South Sudan kuko nubundi Sudan y'amajyepfo yo nubundi dore Uganda niyo ikora y'ibintu byinshi ni nayo ibatunze n'iki buriya oda yabo biroroshye ko bafatanya na Uganda ngo babaye babiri yego hasigaye 5 noneho Tanzania muri kuri Kongo hasigaye 4 Uburundi nabwo buri kuri Kongo hasigaye 3 Kenya hari ukuntu bifite udusiranchezi two gusa nk'iyifata ariko ugendeye nko ku bushake bwa Kenyatta we yahita delegatinga ko bafasha Kongo ariko Ruto nyine ubona atari yasobanukirwa neza ahantu yahitajye ariko bifite amahirwe menshi ko yajya kuri Somalia yo iracyari icyuka kuko nayo iracyafite ibibazo biyireba kuko ntago hari Shabab yayiretse iracyafite ibibazo biyireba urebyeyo ntago nta musanzu ubona yatangamo bo harasigaye kimwe ariko dukomeze hanyuma SADC twabonye South Africa yo rwose iraniyangaja kuko urareba ko Ramaphosa yari yategetse ko azamuka n'izindi ngabo zitagendeye kuri SADC zinyuze ku ruhande ukareba Tanzania ukareba Angola ukareba Malawi urebye ni nabyo bihugu bifitemo ijambo abandi bashobora gutanga ibintu bya finance binyuze inyuma muri background ariko ibyo ngibyo nibyo bigaragara ko bazabarwana bapfiki icyo bapfa urumva nimba hariya mu burasirazuba bwa Kongo hari ukuba bahabarikaniza kuhabarikaniza uratwariramo n'ibuye rihari kandi iryo buye rihari SADC nayo ntago yakanga ko ryaguma maho nibuye muri make bazaba barwanira urebye nibuye wenda n'uburyo buri tribale gato cyane bufitemo percentage ntoya urebye none se Evariste iryo buye kuki atareka ngo yasiritware impamvu Evariste atareka ngo impamvu atareka ngo iryo buye baritware nuko nubundi abizi ko Museveni igihe yaba rifite noneho nawe ashobora kumukura ku butegetsi agashyiraho uwo Museveni yishakiye niyo mpamvu avuga ati iryo buye ntago ndatumuritwara utabona imbaraga zankuraho yego ese ubundi intambara igitangira ngere njyaga numva ngo muvuye turi gufata uduce twinshi kuki bitakiba impamvu bitakiba ni ukuvuga ngo intambara igitangira urumva M23 niyo yubuye intwaro leta ya Kongo yo yari itimaje izi ku umutekano hari urareba biriya bice ntago bari bafitemo amakamiliteri menshi mbese nta bwirinzi bwa gisirikare bwari buhari bugaragara kuko bumvaga threat yararangiye M23 yaragiye hari amasezerano bagiranye ibintu byararangiye urumva hari harabayemo kwirara ku gice cya Kongo none M23 yo nkabeguye intwaro bari bapanze ikarita kugira ngo mbere yo kwegura intwaro urumva hari ikarita bari bafite bari bapanze rero ni nko kugera nk'ahantu hatarindwa muri make bagendaga bafata nyine kuko nta wabarwanyaga aho bagiraga n'abaturage ugahasanga wenda abasirikare bake cyane urumva ku muntu wari wateguye ikarita yo gufata ahantu abayazanye imbaraga we utatekerezaga uzarebe ubundi mu mirwano iyo umuntu akubanje akagukubita insheshatu nziza wowe cyagiye ibinyugunyugu biri kunyura mu maso we urumva nyine aba yakurangije aba yaguciye intege nimba ari ukwiba aba yakwibye nimba hari icyo atwara aba yagitwaye rero nuko byari bimeze ni ukuvuga ngo M23 yinjiye mu rugamba leta ya Kongo yigisinziriye itarizi ko M23 yazuka noneho ubwirinzi bigaragara ko muri kiriya gice cya Kivu y'Amajyaruguru bwari hafi ya ntabwo
rero noneho bikorohera M23 guhita ifata ibice. Urumva noneho no kuzana umusada FARDC kuzana umusada uturuka Kinshasa already basangaga uduce twinshi twafashwe. Ushatse kumbwira ko leta ya Kongo yatewe itunguwe? Ubirebye yatewe itunguwe kuko iyi itari itunguwe ntago zari no kubona aho zinjirira already. Ko urumva hari hamaze iminsi hari umubano mwiza na Uganda. Nta wari gukeka ko M23 yaziturutse Uganda. Ko urabizi hari za projet zo kubaka imihanda. Already leta ya Kongo yari yemereye Uganda guhiga ADF. Urumva hari imikoranire myiza ku buryo nawe utakeka ko waterwa ko ko ADF urindu yihiga waganire nayo. No kuvuga ngo iyo ari demokarasi iyo witegereje muri aka karere uko abantu benshi batekereza ntago bashyira imbaraga mu kuganira n'imitwe. Buri gihe nukuyiranduza imbaraga kandi imbaraga twabonye ko akenshi bizitarandura ibintu. Umbwiye ko leta ya Kongo yatewe itunguwe kandi umbwiye ko intambara y'amabuye. Ego. None yazi ko ayo mabuye nta bandi bantu yakeneye ku buryo uba wicaye udamaraye. Urumva Kabila, urareba Kabila Kisekedi yarasimbuye Kabila kandi Kabila we ibyo bintu yari yarabyemeye. Ni nkaho yari yarabyemeye. Kuko nubundi urebye acting ze uko yakoraga wabonaga ko we ntacyo bimubwiye. Rero nka Kisekedi nk'umuntu wari ukigera mu mwanya urumva ntago wahita ubona amakuru yose cyane ko abakabiliste bari mu nzego zigiye zitandukanye yaba FARDC ubwayo yaba mu nteko bari ahantu henshi. Urumva we ntago yari guhita yaccessinga power yose iri full ku buryo yaza gukontorera ibyo bintu. Noneho akumva we nka Kisekedi yarazi koko ayo mabuye yakenewe ariko atari yabona power zo kuba yahita akumira ibyo bintu kuko ntago wavuka rega ngo uhite wuzura ingobyi. Habaho akanya. Rero yafashe igihe cyo kwiga neza kuri icyo kintu noneho abona koko aranatungwa aratewe noneho amenya umwanzi nyirizina neza ukuntu. Kisekedi bamubaje ngo tubwire umuperezida duhitana ugira amahoro yavuga nde? Ubyitegereje yahitamo Museveni kuko nyine niwe umubangamiye usupportinga UPDF. Wenda abantu bashobora kugira confusion bitewe wenda n'ibyo avuga ariko nshobora kuvuga ibintu ari strategy y'urugamba. Ngiye nkakwereka ko ndi umwanzi nuriye ariko ari wowe turi umwanzi. Niho abantu bakunda kwibeshyera. Nshobora kuvuga ngo ndi umwanzi n'uyu muntu ariko ndi kuyobya uburari umwanzi wanjye ari ku mutima. M23 ivuga ko yateye iturutse Uganda. Museveni avuga ati mwaranshitse. Ego. Iyo batamucika kare kaba gafite amahoro. Iyo batamucika kaba gafite amahoro ariko se nyine baramucitse. Ni gute abantu bashobora kugucika bakagendana intwaro ziremereye hoya none se tuvuge ko ari inshishi. M23 yagiye bushishi ku buryo itagaragara. Kuri boda icyambere boda se ntigenzurwa. Boda yabunagana ubwo tuvuge ko nta bugenzuzi bwari buriho. Icyo gihe nta bugenzuzi bwari buriho ADF twari kubona yinjira uko ishatse. Ariko kuba hari ubugenzuzi hari n'amakuru kuko Uganda ifite ubutasi ifite igisirikare. Ntago abantu banyura kuri boda n'ibitwaro n'iki ngo uvuge ngo bagucitse. Hoya izo ni zimwe mu mvugo zo kugira ngo nyine ase nk'ukora diplomasi igaragaza ko ibyo bintu atarabizi ariko ababwira nabo already barabizi neza ko ibyo bintu yarabizi. Kuba ingabo za EAC Region Force zaraje muri mission muri Kongo hari umusaruro byatanze ku ruhande rwa FARDC niba umusaruro hari n'ubuhe? Ni ukuvuga ngo urebye ubyitegereje kuba aircraft zaraje hariya naguha nk'ibintu bigera nko kuri 6 byabaye umusaruro kuri FARDC yewe na Kongo muri rusange. Ego. Icyambere byatumye bafata umwanya wo kwiga urugamba kuko bari batewe batunguwe. Urumva nta strategy z'urugamba zari zihari. Rero kuba baraje bagasa nk'abajyamo hagati hari ukuntu urugamba rwagenjeje make noneho FARDC nayibona umwanya wo kuba yakiga urugamba. Icyo ni kimwe. Icya kabiri babonye akanya ko gukora recruitment.
kuko mbere urumva hari abasirikare bari basizwe na Kabila kandi twabonye ko bari basanzwe bafitemo infiltration bashobora gutanga amakuru n'iki rero baboneho akanya ko gukora recruitment babona abasirikare bashyashya noneho ikindi bakoze babonye na support yo muri region kuko urugamba rugitangira ntabwo Burundi bwari ku ruhande rwa Kongo ariko bugiye muri aircraft urabizi ko byatangiye kunugwana ugango Burundi buri gukorana gutya na RDC ngo n'iki ngo kandi baye kuko bwaranarije nabwo bubona ari ngombwa ko bafasha Kongo urumva babonye support ikindi habayeho kugura intwaro nshyashya kuko wabonye ko nyine warusumbirijwe wabonye ko mwari muhanganye afite capacity igaragara kuko icyo gihe ni nabwo twumvaga Guterres avuga ngo M23 ngo ifite intwaro ziremeye ubwo leta ya Kongo nayo isibona kanya ko kugura intwaro nshyashya kuko urugamba rutangira ntago hari CH4 ntago hari Sukhoi ariko urumva ako gahenge kari kajemo babonye umwanya wo kugura intwaro zijyanye koko n'urugamba none ikindi habayeho gutegura amatora babonye n'umwanya wo kuba amatora yategurwa neza kuko buriya biri mu bintu byafashije kuko amatora iyo urumva urugamba rugomeza gushyuha n'abantu bari bafite impungenge ko amatora arasubikwa ariko amatora yarabaye kubera ko hariho ako kantu ko kuvuga ngo urugamba ntago rugikaze cyane noneho ikindi cyanyuma habayeho n'igihe cyo gukora propaganda na diplomasi y'iyo ntambara ko Tshisekedi urabizi ko yagendaga hirya no hino avuga kuri iyo ntambara avuga kuri M23 n'iki urumva habayeho gukora iyo propaganda na diplomasi nibyo ngibyo ntabwo bivuze ngo iriya yagize akamaro ku buryo ku ruhande rwa FARDC rwose nese ko itajyaga irasa M23 yakoraga iki no kuvuga ngo ariko uribuka ko M23 hari uduce yari yaratanze urumva kuba yari yagiye hirya nyine byatumye biriya byose navuze bikorwa neza FARDC idafite igihunga itari guhubagurika none igihe M23 afataga ibice ntawe barwana wari uhari nibyo nagusobanuriye leta ya Kongo yari itunguwe n'ubwirinzi muri kiriya gice ari buke nyine byarayoheraga kugenda ifata byoroshye none dukomeje kubona societe civile zimwe na zimwe ibigo bikomeye ku isi memu n'amareta agiye akomeye ku isi aha asaba Tshisekedi kugira ngo ajye mu biganiro n'M23 yego ubundi no kwera iki bari kumushyira igitutu mbere na mbere no kuvuga ngo impamvu bamushyira igitutu ubundi barareba aho urugamba rugeze kuko urumva yibitseho ammunition yibitseho ibikoresho byaturitse akarere noneho barareba bakavuga ati none se nimba ufite CH4 zirangiza mwuka byaramwe ntabwo ari ibintu byo kurasa nk'utu tubunda duto afite amasukhoi noneho uyu munsi twabonye ko yaguze Sukhoi 45 afite amapachi afite support yaturutse muri SADC afite ibikoresho bigiye bitandukanye afite ibikoresho byinshi amato ibiki birahari no kuvuga ngo iyo babyitegereje babona urugamba rutandukanye n'ubwo bakekaga none se kuki batamubwiye ngo ajye mu biganiro urugamba rugitangira M23 yarafataga ntitwumve bamusunikira mu biganiro nk'ubu ariko none ubu ngubu baravuga ati iyi ntambara mwoka byaramwe dore hajemo SADC dore umurundi yatanzemo ingabo kuko FARDC mbere urabizi ko bavugaga ati nta conscience militaire ntaki irati bikoresha ikiruka niki ariko noneho hari abiyemeje kurwana urugamba hari ibikoresho by'urugamba rero barareba akavuga ati mu karere haraturikamo intambara ikomeye noneho nivamo turatakaza abantu twakundaga gukoresha rero ayo mahanga aratinya igihombo ku ruhande rwabo ntabwo rega ari uko adukunze kuko ari uko adukunze nyine nibyo nakubwiye M23 igitangira bari guhita bavuga toke mujye mu biganiro nta nahantu hagaragara yari yafata ariko yo yarafataga bikaba biraho ariko noneho babonye
FARDC ubwayo nayo hari ibikoresho ifite, noneho bishobora kugira ingaruka ku karere kose, noneho bakaba batakaza abariye babo cyangwa abagenti batumaga bagera kuri za resources za Congo. Rero bakavuga ati ibi bintu twabireka gute, nibajye mu biganiro. Erega barabizi neza ko ibiganiro buretse kubeshyanya, ibiganiro ntago bijya bigera ku musore bijya bizana igisubizo, kuko ni henshi twagiye twumva ibiganiro bikaba ariko urugamba rugakomeza. Yewe n'ikimenyimenyi za Hamas se ntibakora ibiganiro, none se bibuza Israel gutera Sudani nuko muri Ukraine se twagiye twumva ngo bari gupropose ibiganiro, ariko baba babizi ko ibiganiro buretse kuba byaguhuza frontline ukaba wagabanya imbaraga, ariko ubundi wapi barabizi ko ibiganiro nta mpamvu. Rero ubwo ni ukuvuga ngo baritegereza bakavuga ati iyi Kongo irashobora kutwangiriza uburyo ki twabonagamo inyungu. Ibyo bihugu akenshi urabona bihangayikishijwe n'inyungu byabonaga kuri Kongo. Ubundi Kisekedi yumvishe ibyo Biden amusaba naye mu ventura itigende cyayahaguma. Ni ukuvuga ngo icyo gihe yumvishe ibyo amusaba akavuga ati okay, urareba Biden abahangayikishijwe n'Ubushinwa n'Uburusiya ko nabyo byagira control kuri Kongo. Urumva icya mbere hari ibyagabanyuka ku byo yabonaga, ariko abaye amwemereye ati Ubushinwa mbushyize ku ruhande, Uburusiya mbushyize ku ruhande, ni wowe uragumanira ibuye. M23 nako kanya none se diplomasi ya M23 nyine ko yubakiye kuri iryo buye no kuba yubakiye kuri Amerika itakibishaka se intwaro zavaye, kuko ntabwo ikora intwaro. Ibyo bintu Wiringoma babizi, ababizi ese akabarushwa niki ababizi, ariko wakavuga ati urareba erega aba bagabo ntabwo ari baba bari kuri front line, abari inyuma muri park ground. Yo muze Wiringoma ntabwo abahagara nyine barabirabura tubona bari kurwana, uwo twetse ko intambara ya Biden yego barabirabura bari kurwana babizi. Reka baroherezwa just kuko urareba ubundi iyo wagiye mu gisirikare wowe wemeye nyine gukurikiza oda baguhaye. None se umuntu wohereza we ntabwo buriya nta bari abana bari muri movement. Yego ura nta bintu ubundi bo basanzwe babangamiweho ku buryo niyo wazuye intambara y'ibindi bintu wabwira ko ibyo bibazo basanzwe bafite byakemuka, wenda bakagenda bazi ngo nibyo bibazo bari bafite, ariko wenda hari ibindi ugamije. None bari abana bo nta bindi bibazo bari basanzwe bafite. Oya, icyo kirashoboka. Icya mbere abo bana nta mirimo bari bafite, kuko ubaye ufite imirimo, ufite na business, none se kuki wajya kugwa ku rugamba kandi usanzwe ufite ibyo urinda? Icya mbere ntago bari bafite icyizere cy'ejo hazaza, kuko barabona nyine hari ibyo babura, nta mirimo, nta business, nta kazi. Urumva nanone bakavuga ati bamwe hari igihe bari impunzi, kavuga ati twafashe hariya, kuko akenshi bakubwira ngo matunda ariko mbere nituhafata hari ibyo urabona. Ibyo bintu byose uvuze ko nanjye akazi, ibyo byose uvuze badafite nanjye nikomeze kuki ntajye kurwana. Impamvu wowe nuko hari imitekerereze yawe ufite no kwibohora muri wowe. Ibyo bintu uvuze bari abahungu bashobora kuba badafite mu buzima, ibyo bituma wenda nubashoye mu ntambara nubwo yaba bafite izindi nyungu, ariko bagenda bitwibutsa abatabyumvisha. No kuvuga ngo icya mbere nta kazi bafite, nta business, cyangwa bari n'impunzi. Urumva umuntu ntafite akazi, kuko ufite akazi kugata biragoye. Ufite business wavuga ati business yanjye dahomba. Uri impunzi wamotivwa no kuvuga ngo reka ndebe ko nahunguka. Noneho nuri uri kubohereza abo babwira ati hari ibyo bemererwa, sometimes ushobora no gusanga nyine abumubwira umushahara, kuko nyine icyo gihita wumva akazi kabonetse. Noneho ibindi wowe bugamije ni wowe ubizi, kuko bo ntago baba bazi karita, kuko abo bo hasi nta karita baba bazi rwose. Urumva rero bo bagendera muri icyo kintu cyo kuvuga nta mirimo, nta business, ntaki, bakapfa kugenda gutyo bavuga ati igihe wenda twafata kare agace ibyo bizaboneka, kuko ububwirwa ko nubundi uzabona icyo ukora. None se urumva abasaba ibiganiro bari kuri tele badafite rezo? Abasaba ibiganiro bari kuri tele twetse ko ibibazo bafite. No kuvuga ngo erega igihe cyose ufite ibyo bibazo se tujye mu ntambara. None se abashomeri hari ahantu batari? Ku isi yose abashomeri barahari. Ese ahantu ahabonetse abashomeri hose intambara. Ese aho umuntu adafite business buri gihe haba intambara?
impunzi ntabwo ariko buri gihe zikora intambara ahubwo abo bantu bagakoze diplomasi ahubwo icyura izo mpunzi kuko impunzi rega zisabye uburenganzira mu buryo bw'amahoro ko ziba zifite abazihagarariye bakagenda bagaragaza icyo kibazo yaba muri za Loni yaba hehe hose kuko n'ubundi UN ni nayo ibibafasha kuko murabizi ko HCR ifasha impunzi bakakwiye kuba bajyana ibyo bibazo byabo kuri za HCR bakavuga ati twebwe turambiwe ubuhunzi dukeneye gutaha ntidukeneye n'imfashanyo zanyu icyo gihe byakumvikana ku buryo na leta ya Kongo yagira igitutu cyo kuvuga ati okay aba bantu koko reka tubazana ariko weguye intwaro none se buri gihe ikibazo kizajya cyumvikana ari uko heguye intwaro ndumva kare wanyoheje ibintu byo kuri Twitter koko nge sinyanyikoresha muri screenshot wampaye warimo ugaragaza ko hano kuvuga ko hari ingabo z'abarundi ngo ziri kwanga kujya kurwana yego kandi we wambwiye ko intambara bikurikiranira hafi bihagaze bite dusobanurira no kuvuga ngo iyo wenda bavuga ati ingabo z'u Burundi ziri kwanga kujya kurwana akenshi byaterwa n'icyo kinyamakuru n'abo bantu baba bivuga kuri Twitter kuko hari igihe ubusanga ahengamiye wenda ku ruhande rwa M23 agira ngo nyine agaragaze ko abantu bari kwanga guhura nayo kubera imbaraga wenda ifite batinye ariko nk'umuntu usesengura nyine se umusirikare w'igihugu runaka iyo yiyemeje kuba umusirikare aba yemeye ko azajya ku rugamba icyo gisirikare kizarwana none se aba yaragiyemo azi ko azaguma aho ngaho atazarwana ntabwo ari football kujya mu gisirikare ntabwo ari ukuba umukinnyi w'umupira ni ukuvuga ngo uba witeguye ko uzajya ku rugamba ibyo ngewe nabifata nk'aho ari propaganda yo kugira ngo nyine wenda n'undi murundi wari ufite umutima uri wiki yange kujya kuri urwo rugamba ni nk'uko twagiye tubona ati hapfuye 700 hapfuye magana ngahe biraho nyine nge nabifata nka propaganda kuko nta musirikare w'igihugu wakanga kujya kurwanira igihugu cye hanyuma ya ntambara itegejwe cyane y'akarere kose les élites politiques bategereje kugira ngo ibintu bihinduke yego irimo iratutumba ubyitegereje ubona ari uruhe ruhande rwa itsinda ni ukuvuga ngo iyo birebye aho ibintu biba biri kugana akenshi uruhande rwa FARDC nirwo ruri favore buretse igihe habaho izindi mpinduka like miracle navuga ko ari nka miracle kuko nyine inyeshyamba ziragwana ese inyeshyamba zifite capacity yo kuba zarwana imyaka 10 ariko leta ya Kongo yo ifite iyo capacity kuko ifite budget ifite ibihugu biyishyigikiye yewe no muri geopolitique muri centre politique harimo igihugu nk'Ubushinwa byagifasha ariko Amerika ese iremera guhomba Kongo nitemera guhomba Kongo kuko nayo tujya tubona hari ukuntu ivuga ibintu ukabona nayo iri gucinya inkoro nimba yarakuyeho sanction kuri FARDC kuba yagura intwaro bivuze ngo nayo yatumye urugamba rworohera FARDC kuko iyo wenda haba hakiriho sanction ubu ngubu M23 ari kubigeze kuri kuko nta ntwaro zari kuba zihari zo kuyihashya twabonye MONUSCO ivuga ngo izaha intwaro SADC ibyo ni byerekana ko uruhande rwa M23 si ukubaca intege ariko hari percentage ntoya yo gutsinda urugamba ugereranyije n'urwa FARDC uri mu bacimaka kuri no ntambara watangiye ibitekerezo ni ukuvuga ngo ubundi ari nkange uhawe ubwo bubasha bwo kugira ibitekerezo ntanga hari ibitekerezo nka 5 by'ingenzi natanga kugira ngo ibintu byorohe icyambere ibihugu kubaha imipaka kuko Kongo nyine iterwa kubera iki hari ibihugu bitubashye imipaka yayo kuko ntabwo inyeshyamba zaye mu 23 zavukiye muri Kongo indani zeguye intwaro ziturutse Uganda ubwo urumva ntago Uganda yubashye imipaka ya Kongo ni ukuvuga ati ibihugu bituranye bya Kongo mwubaha imipaka icyo kintu kikumvikanwaho ikindi cya kabiri ibihugu bifite imitwe muri Kongo mu maguru mashya kureba uko
byakemura ibibazo bifitanye n'iyo mitwe. Kuko urumva hari imitwe myinshi muri Kongo ifite ingufu usanga ari mvamahanga. Rero ibyo bihugu urareba nka DF, nimba kuyihiga byakunaniye kuyirandura, ganira nayo birangire. Ni ukuvuga ngo habaho kuba iyo mitwe n'ibihugu bifitanye ibibazo byajya hariya bigakemura icyo kibazo kikarangira. Museveni atinya iki mu kuganira na ADF? Impamvu atinya kuganira na ADF ngo ntatinya ukuri kwa ADF cyane rwose, kuko ishobora nayo kukwereka ibyirwanira, kavuga ati okay, nge narimenyereye kuba ari ngewe uri ngenyine uvuga rikijyana ntegeka ibiba, wenda kavuga ati ADF ishobora kuzana demokrasi, ugasanga muri demokrasi nkombeyemo. Rero urumva ntago yayiha karibu, ahubwo aravuga ati reka nyirandure n'imbaraga. Kandi nimba ibintu ndumva yikurikiranye imyaka myinshi cyane, nimba yaramunaniye muri iyo myaka, biragoye ko ingingo ya gatatu hari ugucyura impunzi ziri muri ibyo bihugu byombi, yewe izo muri Kongo zigataha, Uganda zigataha, n'ibindi bihugu bizifite zigataha. Kuko muri izo mpunzi urumva niho hava ikibazo cyo kuvuga ngo hari abimwe uburenganzira. Rero ucyuye impunzi zikajya mu bihugu imbere, none se wajya uvuga ngo nimwe uburenganzira bwo gutaha? Kuko iyo unagiye mu mateka ubona ahantu hose benshi bagiye begura intwaro bavuga ati twimwe uburenganzira ku gihugu. Rero urumva impunzi zitashye ntago haba hakiri ari urundi rwitwazo. Ingingo ya 4, gushyira imbaraga mu kwihuza, muri integration. Buriya nari nakunze ikintu cyo kuvuga ngo Kongo nayo yinjiye muri East Africa. Ko urumva nari nyise mvuga okay, turajya tugera hariya mu burasirazuba, yewe nimba ari ayo mabuye arajya acukurwa muri East Africa, agendere nyine ari amabuye yaturutse muri East Africa. Kuko Kongo nyine yinjiye muri iyo integration, kuko hari gukora single. Ubuse Sadeke ko bahurije hamwe, Siri yajya gucukura amabuye muri Angola. Ni ukuvuga ngo ariko habaho iki? Habaho projet. Ntabwo nawe urumva ko mutwawe, ntabwo umva ko Kongo igira sovereignty. Kuki yumva ko yaza mugasangira ibyaye? Oya, kuko nyine niyo bifite. Kuko iyo wihuje n'umukene, uba wemeye kumubakinga ahantu ari umukene, ntabwo menzenye ubwo bukene, kuko ubwo bukene afite nutaba umufasha kubuvamo biratuma nawe utagira umutekano. Buriya baravuga ngo nimba uzengurutswe n'abakene 10, weho wirirwa urya umena iki, none se uba wumva bibashimishije? Ariko nimba wavuze ati rero mwebwe munzengurutse, reka dusangire ibyo mfite. Kuko urebye rega na Kisekedi ndumva ari icyo yashakaga, ariko kuba basangira weho ntumwibe. Kuko buriya rega umuntu ntago yakanga ko umubwiye ati urareba hari ukuntu bidahagaze neza, aha nawe wamfasha, kugufasha ntago yabyanga. Ariko iyo nkwibye ikintu cyawe ntago byagushimisha, kandi nashobora kukugusaba mu nzira nziza ukaba wakiba. Noneho cyane iyo twahurije intego hamwe, kuko rega na Kongo nayo nanone ikeneye ibi bihugu bindi. Iki bikeneyeho icyambere ni ubufatanye, kuko nyine ibyo bintu byose ifite nayo ibakeneyeho. Nimba ufite manpower zizane, ko abakongomani baryohewe n'amafaranga. Kongo ifite abaturage 120,000 ubuze manpower, baryohewe n'amafaranga, ntago bacaka kumeneka gatuza. Kandi nyine umukene urabizi ko akunda gukoresha imbaraga zose zishoboka kurusha wa muntu nyine uhazi. Mbega uri kudusana ko Kisekedi icyazira ruko turanye n'abakene kandi atunze cyane rwose. Ibyo biri kuko bakeneye nyine ibyo atunze. None se umukene ko asaba ariba, nyine niho habaye ikibazo. Ni ukuvuga ngo nyine kuri yaraje muri EAC, urumva icyizere cyari gihari, ni ukuvuga ngo bazajya bamusaba Kisekedi twakora ibi nibi, nawe akavuga ati twabikora nta kibazo, kuko ni inyungu za bose, kuko nawe yanga inyungu zumwe. Ngaho noneho duhurize kuntu Kisekedi azira kuba afite imitungo, duhuize no kuvuga ngo abarwandofone ngo bubuye intwari. Ibyo bintu bihurira ahantu bihurira, ni ukuvuga ngo nyine tutavuze ngo bubuye intwaro, ntago turabona uko tukwinjiramo. Kucyo gihe byaba ari ugutera Kongo, byaba ari ugutera Kongo. Ariko nituvuga ataba nababuye intwaro kandi bari ku butaka bwawe, biroroha ko
bisa nk'ibifite ireme ryo kuvuga ngo ngo niba abantu bari guharanira uburenganzira bwabo. Ntabwo biritwa ko UPDF yaje kwiba amabuye, ariko yo ni ivuga ikinyarwanda nayo. Oya, ntabwo ivuga ikinyarwanda, ariko irazira mu bavuga ikinyarwanda. Iraziramo nyine, ni ukuvuga ngo niwe mwenge uhari. Nyine abo bavuga ikinyarwanda babaye badahari, ntabwo wabona umwenge wo kwinjira muri Kongo. Kuba bahari ni umwenge wo kwinjiramo, noneho ryabuye nyine natwe tukaba twarikoraho. Urumva nicyo kibazo gihari. Rero iyo haba izo ngufu muri integration byakemura ikibazo, kuko erega integration njyewe uko nyifata muri nje bitandukanye wenda nuko ayifata. Njyewe numva izo border ari uguhita zivaho nyine tukagenda freely, aho umuntu ageze akaba yakora business iki, aho bigushobokeye ukaba wakora. Kuko ibyo bihugu bituranye birakenye, ni bito, bifite abaturage benshi, kandi kiriya gice urabona ntabwo gituwe. Hari nk'ahantu ufata M23 ifata ukabona rwose ni ibintu by'ibisambo bigeririya, nta muntu wari, kandi uturanye n'ahantu abantu bacucitse. Ni ukuvuga ngo icyo gihe rero haba iyo integration mwakuyeho border, ibintu bya border, kuko border ubundi nizo border tuba turwanira ubusanga atari n'izacu. Hari umukongomani washyizeho border, reka da. Urumva icyo gihe byatanga ubwinyagamburiro kuri ibyo bihugu bikabona aho bijya. Noneho indi ngingo ya 4, guteza imbere uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Ibyo bihugu byose bikumva uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Kuba ntari kumva ibintu kimwe ntabwo bivuga ngo uhite unyicareka. None si unyisha nyine ukemuye ikibazo, ahubwo ukoze ikibazo kizagomeza igihe kirekire, kuko uranyishe, hari abankomotseho, hari abo twari dufitanye isano. Niyo washaka kubarimbura bo ntibyashoboka, kuko uzagenda usanga abantu bagiye bafitanye isano. Urumva icyo gihe weho buri gukereya amakimbirane y'igihe kirekire. Rero kubaha uburenganzira bwa muntu, nyine ukumva ko umuntu igihe mutari kubyumva kimwe uragerageza kumva ingingo ze, kuko nawe tekereza igihe noneho ari wo waba ugufiteho power, nawe ushaka kugaragaza ingingo zawe. Erega ibyo unsaba nawe menya ko igihe mbigusabye ntibikubabaze, kuko unsaba ibintu uzi ko weho mbigusabye utabyubahiriza. Rero icyo kintu cyo kubaha uburenganzira bwa muntu no guteza imbere demokarasi. Nyine demokarasi ntitwongere kujya twumva ngo ubutegetsi ngo umuntu abugiye ngo akoze kudeta ngo yubuye intwaro, kuko urazubura ugasunikira abandi inyuma. Tugire demokarasi, abantu bahererekanya ubutegetsi mu mahoro. Ureba nka Kongo imaze guhererekanya ubutegetsi mu mahoro, twarabibonye Burundi, twarabibonye za Tanzania, hari ibihugu bigenda bihererekanya. Demokarasi wavugaga igira uruhare muri ibyo bintu. Ni ukuvuga ngo iyo ahantu hari demokarasi ntago abantu bakwemerera kujya gutera igihugu cy'abandi, ko baravuga ati se kugiye kuduteza umutekano muke. Wakubashye biriya byose twavuze, imipaka, ibiki n'ibiki, kuko nyine ijambo buri muntu aba afite ijambo. Noneho hajyaho n'abayobozi batowe, apana kubura intwaro, ko iyo ubuye intwaro nyine wahonyanze demokarasi. Kuko sometime ureba ugasanga umuntu wubuye intwaro ibyo ashinja uwo yahiritse, ugasanga ahubwo babikubye gatatu. None se nk'urugero uwo Museveni yahiritse yari amaze imyaka 40 ku butegetsi. Ko nakubwiye ngo Museveni akigeraho yari young leaders of democracy, none ubu ne leaders of democracy. Noise ubwo nothing rwose. Ni ukuvuga ngo demokarasi yubashywe ibintu byagenda neza kurushaho. Ngaho rero yamadusangiza ibintu byatuma rwose kano kare kagira amahoro uko wabibona. Ubwo abadukurikiye tubasezere, tuzasubira mu kiganiro gitaha. Murakoze cyane.